reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa aneza cyane cyuti mukundwa wowe udukurikirana aho uherereye hose reka nkomeze kukwifuriza gukomeza kugubwa aneza cyane ese waba ufite inyota yo gutunga akwifaranga ese waba ukora ku mafaranga nyuma y'igihe runaka ukaza kuyabura utazi uburyo yaba agiyemo vanga umunyu n'amafaranga ubundi urebe ukuntu ari buze igisukiranya ni ibintu rero byoroshye cyane kudutega amatwi ubundi ukaza gusobanukirwa neza uburyo wavanga umunyu n'amafaranga ubundi ukabona uburyo agiye kuza yisukiranya cyane waba utunga amafaranga mu gihe runaka ukaza kuyabura ese ikintu bita inyatsi hari ikintu waba ukiziho dutega amatwi ubundi uze gusobanukirwa neza uburyo wavanga umunyu n'amafaranga amafaranga akaza yisukiranya dutega amatwi ubundi usobanukirwe neza uburyo wavanga umunyu n'amafaranga ube umurwiza tunga nk'abandi bose mbere yuko tubigarukaho ku buryo uburambuye reka nkwisabire ukanda kuri subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu cyangwa se ibiganiro tunyuza hano kuri Iyopa TV ugiye ubibona gatanu kuri gatanu uyu mugore cyane wamutse video yawe urabona hano subscribe cyangwa se sabone ubundi hakandi wagiye ukanda ukazogera kugira ngo anitujye dushyire inkuru notification ugiye uzibona uri mu bambere kuri share cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi wagiye ko like ujya hasi no muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane nkuko twari tubigarutseho rero kuvanga umunyu n'amafaranga ubundi akaza yisukiranya ni ibintu byoroshye cyane fata inote ya 500 cyangwa inote ya 5 hafi ngaho bitewe n'amafaranga ufite si inote ya 5 cyangwa se ya 500 yonyine inote iyariyo yose ufite yifate ubundi ushyire hafi yawe nkubwire uburyo wavanga amafaranga ndetse n'umunyu ubundi amafaranga akaza yisukiranya cyane dutega amatwi ubundi uze kubasha gusobanukirwa neza ni kenshi cyane wagerageje gushakisha amafaranga uyashakira hasi hejuru ariko biranga biba iby'ubusa rimwe na rimwe urayabona ariko ukayoberwa uburyo agaciye mu myanya y'intoki ukibaza icyo wayakoresheje bikakuyobera ukibaza uburyo yagiyemo bikakuyobera tugiye kukuzanira rero umuti ugufasha kuba wakira iyo nyatsi iyo niyo twita inyatsi ni ibintu bagutereza ubundi wafata ku mafaranga ugasanga ugiye uyakoresha ibyo utayateguriye ugasanga agiye guca mu myanya y'intoki utazi uburyo agiye ni kenshi wagiye ubona bagenzi bawe batunga amafaranga ndetse bakadugira ku mafaranga menshi cyane mukora akazi kamwe muhembwa amafaranga angana ariko wowe urayabona ukabura uburyo ya guciye mu ntoki cyangwa se ukayoberwa uko aguciye mu ntoki ukayafata mbese ugafata amafaranga menshi cyane bitewe n'umushahara ubona ariko nyuma y'iminsi runaka ukayoberwa uburyo ayo mafaranga aguciye mu ntoki ugashaka icyo wayakoresheje ukakibura ugashaka uburyo yaguciye mu myanya y'intoki ukabibura ubu ngubu rero tukuzaniye uburyo ushobora kuvanga umunyu n'amafaranga ubundi ugakira izo karande baba baragutereje cyangwa se ugakira iyo nyatsi bakoherereje cyangwa se ibyo birozi baguhaye kugira ngo utazagira icyo ugeraho mu buzima bwawe uko utunze amafaranga buri gihe akajya aguca mu myanya y'intoki turashaka kukuvura rero ubundi ukavanga umunyu n'amafaranga hehe n'inyatsi ugatunga amafaranga ndabizi neza ko ibi numara kubikora uzagaruka kuri icano yacu ukajya muri comment ukadushimira ndetse ukaba wanadusaba nimero yacu ukaba watugurira nakantu bitewe nuko tuje kukugezaho inkuru nziza cyane y'uburyo wavanga umunyu n'amafaranga ubundi inyatsi karande n'ibindi byose bagutereza kugira ngo utagira icyo ugeraho mu buzima bwawe byose ukaba urabivuye cyangwa se ukaba uciye ukubiri nabyo ubundi ukaba umugwiza tunga nawe ugatunga ifaranga ni kenshi ubona bagenzi bawe bagira amafaranga abahoraho atajya abavaho ukibaza icyo ubakoresheje ntarindi banga ibanga niringiri vanga umunyu n'amafaranga dutega amatwi ubundi uze kuba wasobanukirwa fata inote ya 5 hafi aho ngaho cyangwa se inote ya 500 inote ya 2 cyangwa se igihumbi ubundi urangire umuti ubundi ugomba kuba wagukiza iyi nyatsi ndetse n'izikarande
zikuriho ubundi ugatunga amafaranga nawe ukaba umugwiza atunga nk'abandi bose. Mwibutse niba ari ubwa mbere ubanye natwe, nta kindi nkusaba ndagusaba gukanda kuri subscribe cyangwa se abone kugira ngo amakuru yacu uje uyebona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane ba munsi ya video yawe urabona hano ndetse abone cyangwa se subscribe. Ubundi hakande ntunibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru notification uje uzibona uri mu bambere. Kora share, niba wagiye gukora share aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe nabo bamenye ibyiza byo kuvanga umunyu n'amafaranga kugira ngo babe babona uburyo batunga amafaranga mu buryo bworoshyase mu buryo ubutabagoye cyane. Manuka hasi ubundi ukore like and ntiwagiwe no kujya muri comment ngo usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Nkuko narimbi kubwiye fata inote ya 500 y'igihumbi iya 2000 cyangwa se inote ya 5 ubundi nkurangire uburyo uri buvange umunyu n'amafaranga ugaca ukubiri n'inyatsi ugaca ukubiri na zakarande ubundi ugatunga amafaranga wabona amafaranga ukajya uyakoresha icyo yagenewe ntaje aguca mu myanya y'intoki ngo ubure icyo wayakoresheje. Nta kindi rero bikore bikore vuba vuba twagiye ubundi urebe uburyo amafaranga ari buze igisukiranya twagiye. Fata ibase usukemo amazi ubundi ufate inote ya 500 cyangwa se inote y'igihumbi inote ya 2000 cyangwa se inote y'ibihumbi 5 uyirambikemo nurangiza ufate umunyu urambike hejuru iyo note nusoza ufate bibiliya mu kuboko kw'ibumoso. Ikitonderwa, umunyu ukoreshwa ntabwo ari uyu munyu batekesha ahubwo ni umunyu uturuka mu nyanja, ni umunyu uturuka mu ndiba y'inyanja. Twagiye rero niba witeguye kubikora fata umunyu ufata inote y'igihumbi cyangwa ya 2000 cyangwa ya 500 cyangwa se inote y'ibihumbi 5 ugirambike mu base nwaiza kuyirambika mwe base ufate umunyu urambike hejuru iyo note ufate bibiliya uyifate mu kuboko kw'ibumoso ubundi utangire usengere iyo note ubundi usenge kuko usaba Imana kuba yayikuraho imivumo cyangwa se kuba yakura imivumo ku mafaranga ugenda ufata mu ntoki dore ko amafaranga menshi ufata mu ntoki zawe akenshi aguca mu myanya y'intoki ntumenye ngo yagiye hehe ntumenye ngo yakoreshejwe iki. Nta kindi rero bikore gutyo ubundi usenge usabe Imana gukuraho imivumo cyangwa se gukuraho inyatsi ku mafaranga ufata mu ntoki. Ndabizi neza ko nibikunda nyuma y'iminsi 3 uzagaruka hano kuri channel yacu ukaza muri comment ukadushimira koko ko byaciyemo. Bikore ubundi usenge kandi usenge wizeye wizere neza ko ibyo uri gusengera bigomba gukunda ubundi utandukane n'inyatsi ndetse na zakarande zo mu miryango zituma udakora kwifaranga ngo ube warimarana igihe kirekire. Niba rugambere rubanye natwereka tugusaba gukora subscribe cyangwa se abone kugira ngo amakuru yacu ibiganiro tunyuza no kuri channel ya Eopa TV uje ubibona gatanu kuri gatanu. Ni umugero cyane ba munsi video yawe urabona hano handitse subscribe cyangwa se abone ubona kandi ntiwajwe no gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho inkuru notification zigeze zikugeraho uri mu bambere. Kurashya cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe nabo bamenye uburyo bavanga umunyu n'amafaranga bibe by'abakiza inyatsi ndetse na zakarande ezo mu miryango babashe kuba batunga amafaranga igihe kirekire. Kurashya rwose cyangwa se partage ubikore ubundi usangize inshuti n'abavandimwe byasi muri comment ubundi usiga igitekerezo cyawe kandi ntiwajwe no gukora like ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu. Wakoze kubana natwe rero. Ciao ciao, bye bye.